mugore we yabonye ko imodoka igiye kutugonga ngiye kubona mbona umwana yaramukikiye gutya ahita akurura ikirahuri cy'imodoka gutya aramutupa njyewe nagiye kumanuma ngo po njyewe ngaho nakomeretse nahawe numva mbaye nk'urwaye igihumure ndebye ku ruhande rwanjye mbona imodoka yuzuye amaraso ntakandagira nkumva mbese nk'uko ukandagira mu mazi yari amaraso gusa bapfuye bapfumbase igikapu gutya arapfuye hanyuma ndangije banshyira muri kaburimbo nahise ngwa muri koma gutyo bw'umubiri wanjye wari wibereye hehe I butare gihe nari namaze guhitaha twaramanutse wenda nk'igihe nakugereho tukicara hariya wenda nk'ubu nibwo twaba kabaye tugeze ikuzimu ubwo rero ngeze ikuzimu wa mwaramanutse muramanuka cyane haramanutse igihe kinini pe tugeze ikuzimu wa mukobwa namutungukiyeho sanga yicaye ku gatebe nk'aka ngaka ariko k'umweru zitunguranye ari nayo mpamvu buriya hari ibintu najya nizera neza uretse imana yonyine sinjya nizera urupfu rwatewe pasiteri nzahuke oya ndebye nko gutya munsi ye yantebe mbonamo ikintu cy'igishito ni nko kuva hugira nuko sanga urupfu ruraryamye mu kintu kimeze nk'umuvure munini ariko kibengerana sanga amahembe arenga nka cumi n'abiri ashamikiranye ariko nsanga akaboko kamwe gafite ishoka akandi kariho inzara ndende umuntu wari uri kwa muganga nyine yarandeho kwa muganga baramubwira ngo rero ngo turabona birangiye ati tugiye kumujyana hehe muri moroge Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe Yesi ikaze cyane tubaha ikaze mwese mudukunda kandi mudukurikira ku biganiro byacu twizere ko mumeze neza cyane turongeye turagarutse mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa umeze igihe kinini cyane akagaragara kuri izi shene by'umwihariko abinzozi zacu ndetse n'Impanuro TV ndatekereza ari mu myaka myinshi cyane ishize ariko ndiko imyaka itari munsi y'ibiri cyangwa se itatu hagati y'itatu itangazamakuru natwe tuba turisaziyemo dutangiye kuvuga ngo ibintu twakoze mu myaka itatu abantu twahuye mu myaka itatu ishize tukongera tugahura byibuze haba egisipiriyense ikenewe ubundi ikenerwa hakenerwa amezi atandatu ariko imyaka itatu yihagije twakwakira Felicien nanjye ndabishimiye ni amahoro bo ni amahoro iminsi myinshi kabisa cyane umeze neza bo ndashima imana tu kubanje gutigisa intugu iyo tuvuga kumera neza hazamo ibindi bintu hari ukumera neza waguze imodoka hari ukumera neza waguze inzu hari ukumera neza wakoze ubukwe hari ukumera neza wagiye muri amerika wowe igituma umera neza ni ikihe ku buryo iyo umuntu akwaje ngo umeze neza igituma umera neza ubukize umeze neza wagombaga kuvuga ngo umeze neza muri kirisito oya ndakoya ndakubajije ni umeze neza yesi igihe meze neza muri kirisito aha atari muri kirisito aya ntabwo meze neza ariko ni ukwihangana byose bikagenda neza wari umaze igihe subaye umaze igihe nibera mu gusenga nibera mu rugo hano iwacu batsinda mbo nibyo ndangariyemo ntabwo ari ibintu birebire ariko dushimye imana ko twongeye kubonana ni imyaka myinshi ishize hari benshi bagiye batambuka hari benshi bagiye bapfa ariko kuba ahantu dukoreye ikiganiro n'ahantu twakoranye ikiganiro hashize imyaka ingahe ngiye kuba hafi hafi itatu 2022 na kabiri ni na rimwe koko ni byo ajya tu 2024 ni na rimwe ndakera reka hari mu kwezi kwa gatandatu kuzi kutajya wibagirwa n'itariki ni mpfa kuzibuka kwa gatandatu
tugiye kuganira kuri byinshi cyane. Uyu mugabo abantu badukurikiye muze gufata umwanya muze kumva ubuhamya bwe, ni umwe mu bantu bafite ubuhamya bukomeye cyane mu buryo bwinshi bugiye butandukanye, ariko akaba ari umwe mu bantu bagiriwe niba ndi buze sentawita umugisha wo kugera ikuzimu. Nkwita umugisha nkwita iki? Ni amahirwe ni iki? Umwaku? Uruhande rumwe ni umwaku, urundi ruhande ni amahirwe. Reka mbivuga gutya, ni umwe mu bantu bagiriwe amahirwe yo kujya ikuzimu. Oya, nsanze iyi mvugo ngiye kuvuga itabaho. Bagize umwaku, ni umwe mu bagabo bagize umwaku wo kujya ikuzimu, ariko ngira n'amahirwe, ariko agira n'amahirwe yo kujya mu ijuru. Ava ikuzimu jya mu ijuru. Uyu munsi turi kumwe, niwe tugiye kuganira. Ibyo wumva muri filime, wumva abantu bavuga, kera twumvaga ikuzimu ni hehe, uyu munsi niwe mugabo tugiye kuganira ku buhamya bwe. Turakwarekera kubutangira, ukaza kubusoza, ukaza kwandika igitekerezo cyawe. Uyu munsi nifuje ko hari umuntu tuza kuganira mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Felicien, reka ubanze ubwire abantu badukurikiye by'umwihariko amazina yawe. Se Felicien ni muntu ki? Ubundi utangire n'isengesho, ubundi tuze kwinjika mu kiganiro cyacu. Yego. Okay, ahubwo reka ntangire nsenga, hanyuma ngaruke nivuga amazina. Yego. Uri Data wa twese uri mu ijuru, uri Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera, uri Alfa na Omega, uri Itangiriro ukaba n'Iherezo. Tugushimiye kuri Imana igira ibambe n'imbabazi, tugushimiye kuri Imana itugirira impuhwe, ukaturinda, ukaturinda amaboko y'ababisha, ukaturinda amaboko y'abadayimoni, ukaturinda amaboko y'abarangi, ukaturinda amaboko y'ingunzu n'ingunzukazi, ukaturinda amaboko y'abarozi, ukaturinda amaboko y'ibitega, ukaturinda amaboko y'amahembe. Ibyo byose ukabikuraho, warangiza ukaturagira, ukadukomeza. Abanzi bacu batubona tugenda bakahekenya amenyo, ariko ntibabashe kutugeraho. Iryo ni ishimwe rikomeye cyane Mana. Ngushimiye ko uyu munsi twongeye kugaruka muri iki kiganiro. Ngushimiye kuri Imana iri bubane natwe muri iki kiganiro, ubane natwe kandi usozanye natwe. Tugaye karibu n'ikaze muri iki kiganiro, tubisabye twizeye izina ryawe ugera ku gasi kwitse umwe wacu. Amen. Yego. Bo, amazina yanjye nitwa Felicien Hatungimana, mvuka muri cyahoze ari komine Mugusa, uyu munsi na karere ka Gisagara mu murenge wa Musha. Ndakera Hatungimana Felicien mumbona gutya, ariko ejo bundi nanjye Imana ningirira neza, nzahindurirwa izina rimwe ndi kubisengera, nzahindurirwa izina nitwe papa runaka, nitwe nde. Ubu uracyari umusore? Yes, ndacyari njyenyine gutya. Bo rero hari ibintu bitatu nkunda kwivugamo. Ikindi ndi umugabo uguhamya Kristu. Cya gatatu ndi umugabo utari fana, ni uko mbaho. Ngewe nakubwiye uko waba uri kose, waba uri iki, iyo mbona ikintu kitagenda neza nkubwiza ukuri, wanyica ukanyica, kuko n'ubundi nzi neza icyo nizera. Nizera ko umuntu avuka rimwe akanapfa rimwe, nta muntu ujya upfa kabiri, icyo ndakizeye. Muri ino minsi ndi kwivuga ndanasuhuza Madamu Pasiteri Nzahuke, mubwira ngo nakomere mu biharimwo. Yego. Ndamukunda urukundo rw'abakristu kandi urundi rw'abantu badutse ubungubu. Oya. Nkawe mwe njyamana kuri social media ngo Imana yarababwiye ngo bazashaka Madamu Pasiteri. Uriya ni umuntu mukuru, ni umuntu mukuru azi kwihitiramo, azi ibyo akora, azi ibyo avuga, yabanza agatekereza. Nibwo Imana ivuga, yego ndabyemera ko Imana ivuga, ariko ntabwo Imana ivuga kuriya ngo ujye kuri social media ngo ivuga abantu ngo uzarongora runaka, ngo ibyo ni ibanga, riba ari ibanga ryawe n'Imana. Ntabwo iyo byagenze kuriya biba byabayemo ikintu, kereka ari ibintu bibayeho mwese mwemeranywaho mukajya mu itangazamakuru mukabivuga, setu nta kibazo. Ariko kujya hari kwihandagaza urumwe ukajya kuvuga biriya, nanone mbyita kutagira discipline. Yego. Mbyita indisipurine ubundi mu buzima busanzwe. Uba wabaye indisipurine, ngira ngo njya numva abasirikare bavuga ngo iyo umuntu atangiye kuba indisipurine nyine baramwigisha. Njya numva abantu babaye abasirikare cyangwa se n'abasirikare babivugaho gutyo, cyangwa se n'abapolisi kuma ngo umuntu yabaye indisipurine bakavuga ngo runaka yabaye indisipurine. So njye ntabwo
sinjya nkunda kubyinjiramo cyane ariko yes bise reka twinjire ku buhamya bwawe ubuhamya bwawe rero buhamya bwanjye rero namasaha yatujyanye nubwo tugitangira ikiganiro ntabwo ari ubuhamya twavuga mu minota 45 ubushize turavuga nta kibazo uko dushoboye turakora ibice bice ariko ikintu kimwe nemera deka ngere ndumva nahera mva ngeze uhuye mvirusizi ahantu bita rusatira ni muri rubona aho niho urugendo rwadwa kwinjira kuzimu rwatangira naho ngaho rwatangira kubera ko niho twakoreye impanuka reka dutangire neza mbere y'impanuka yego bo mbere y'impanuka nge nawe mvuye mu ivuga butumwe rusizi yego icyo gihe wari mu gihe kingana nk'imyaka ingahe nari mukuru naye mukuru imyaka 20 n'ingahe ngira ngo ni 7 cyangwa se ni 6 gutyo muvuye mu ivuga butumwe tuvuye mu ivuga butumwe rusizi yego hanyuma ninje muri gare ikamembe hariya niho nafatiye imodoka iza i Kigali yego kuko ndibuka neza icyo gihe hari mu masaha 5 ngira ngo zijoro wari watinze birumvikana yes nari natinze kuko n'ubundi iwacu hari Butare kandi nagombaga gutaha i Butare ariko impamvu ntagombaga gutaha i Butare nari mfite ivuga butumwa hano Nyamirambo ninje kubwiriza Nyamirambo ntabwo nari mvuye mu ivuga butumwa Rusizi mva Rusizi nkomba mpita nkomeza aho nza hehe Nyamirambo bo rero ninjiye mu modoka ijwi rirambwira ngo iyi modoka ntabwo iri bugere igiye ariko nsubi inyuma gato ibi impamvu nakoze impanuka ni njye wabyiteye impamvu ya mbere njyewe nkizwa nakijijwe nari umuntu mubi ariko mu gukizwa ndi umuntu mubi ndi n'umugome nyuma yabwo Imana impa agakiza impaye agakiza abo dutangiranye umurimo bamwe barapfa bagenda bapfa baririmbye bagapfa bahanuzi bagapfa abana bato bagapfa ababyeyi bagapfa abapapa bagapfa abasore bagapfa abakobwa bagapfa so rero ngira ndibaza ariko abantu bari gupfa bundi kamemo barajyahe nk'uko batubwira ngo ni hehe habizera bazajya kuba nta handi ni mu ijuru ubu koko abantu bari kujya mu ijuru cyangwa hari undi mubumbe bari kujyaho nge numvaga hari undi mubumbe bari kujyaho numvaga ijuru ubundi ritanabaho nubwo turi gusenga numvaga ijuru ritabaho noneho mbo mbisengaho Imana mbisengera Imana ndayisaba Imana irambwira bibiri hari muri 2011 Imana irambwira ngo igiye kuzanjyana kunyereka za nshuti zanjye harimo abapastoro harimo abarimu harimo abaririmbyi harimo abasore abakobwa tuziranye Imana irambwira ati nzajya kukwereka aho bari abapfuye bo ngira ngo abantu bagiye babona kuri Freemagus TV n'ahandi nagiye nkuri ibiganiro ubwo bahamye se ubwa mbere babwumvishe noneho icyo gihe bigeze 2012 Imana irambwira ngo ni yeze cyane nkunde gusenga cyane rero muri uwo mwaka wa 2013 harimo kwa 11/2011 Imana irambwira ngo ni nkunde gusenga ndangize twatwikubise 2013 hari mu kwezi kwa gatandatu ngira ngo niba hatari mu kwa karindwi nibwo naje kujya mu ivuga butumwa Rusizi mvi Rusizi nje i Kigali nibwo bwa mbere nari nje i Kigali ampita nkora iki Imana irambwira ngo noneho guki ni cya gihe cyo kujya ngo njye kukwereka ba bantu bawe wambazaga aho bari by'ukuri nange sinari niteguye kujya da kuyabona uzi ijwi rirakubwiye ngo iki ni cya gihe cyo gupfa uri kubyumva wowe bundi upfa mbere yuko upfa yego noneho winjira mu modoka Imana irambwira ati iki ni cya gihe injira muri iyi modoka ninjiye mu modoka nsanga harimo abantu imodoka iruzuye ariko hakaba hari umuntu wagombaga gusigara hehe imodoka yabaragaho umuntu umwe kuko imodoka izamo abantu 30 kuko ndibuka ko twari 28/29 harimo na shoferi noneho 30 twagombaga kumutora hehe ihuye imbere neza na n'ubu uyu munsi haracyari kibuga nagenda nkakwereka
hari ikibuga bahigishiriza imodoka uyu munsi rero banahageze n'ubwo runini hubwo uyu munsi aho bigishirizaga imodoka imbere yaho bahubatse stade stade huye niho bagombaga gufata umuntu niho twagombaga gufata umuntu w'umudamu twaje twatuye umuntu w'umudamu hetse umwana ndaza tugeze duhagurutse habaho inkuru yari iri mu isakara muri iyo bisi muri icyo gihe ngo abakinnyi ngo indege ngo yakoze impanuka ngire ngo abakinnyi ntagira n'umurokoka noneho akaba harimo umusaza aravuga ati ati murangimbira iki gikenyara ati nkazakijyamwo irarora ati se muzehe niki gitaye ati indege ati indege ikora impanuka ntagira n'umurokoka atabe byihore nawe najyamo nijwi rirambwira ngo nimubaze ngo se muzehe ngo ubuye imodoka kuyirimwo wowe uragera i Kigali ryajwi ndisubirisha mu rongera rambwira gutyo none se muze imodoka ko yirimo ukaba yicayemo ubu uragera i Kigali ntabwo uri bukore impanuka arahindukira guca yahindukiranye n'abandi basaza nka batatu bari kumwe atari ko iki cyana kigira ubwengera ati ukavuga guca turimo tugenda nani nukuri ko imana muze ntabwo tugera i Kigali ukaba uwo wirijamwa nawe uzi ko iyi modoka iri bukore impanuka mbese bumvaga ko ari cya gipindi cyihe cy'abarokore ariko ujya kuyijyamo ari wahawe amakuru gene nahawe amakuru nari mbizi imodoka itari bugere i Kigali cyane rwose nari mbizi niganiraga n'imana gutya ijwi rimbwira nkaryumva urabibabwiye cyane rwose ariko imana impisha ahantu impanuka iri bubere ndabibabwiye baza banyiha uyu muhanda wose tuje nyungwe yose nyamasheke yose twikubita nyungwe banyihaye turamanuka tugeze bakwihaga ngo ukemo yahe bavuga ngo ndi umurokore wasaze narapayutse ndi igicucu ndi ikigoryi ntagi mva wowe icyo gihe wavugaga iki ntacyo nababwiraga nge narabwo nti cyakora muraza kubyemera bimwe bigize gute bitugezeho tugeze simbi hariya muri Maraba abantu bazi Maraba cyangwa n'abantu batuye Maraba barahazi kuri kaburimbo niho nari nzi ko aho hantu haba hakundaga kuba impanuka cyane z'amakamyo abantu ibyanze bikunze niho tugera gute n'impanuka iri bubere mbona Maraba ndayirangije simbi ya Maraba mbona ndatereye jugujugujugujugu Nyamagabe mbona turahageze kawere mbona turenze Nyamagabe mbona twikubise Rwabuye mbona twikubise turatereye tujya ruguru muri gare tuhafata umugenzi uwo mugenzi tumugezeho nani wa mudamu we wasigaye ukaza mu yindi modoka kiri imodoka iri bukora impanuka umudamu yanga kunyumva wambabari ugasigara kiri imodoka iri bukora impanuka umudamu yanga kunyumva ufite bibiliya nari mfite bibiliya noneho ndibutse ko hari umugabo waje kumbwira ngo nteze iyo bibiliya niba arakeka ko harimo igisasu ariko wabonaga ko hari umuntu w'umusirimu basaga nk'aho bahamagaye kandi nyamara imana iri kubimbwira ariko umugabo arandeba abona koko narapayutse abanye narapayutse ndangije ndamubwira nti rero ati numva aravuga ati uyu ni umusazi nimugende ku gatima nta handi hantu hasigaye impanuka ni hamwe ni ku mukobwa mwiza tugeze ku mukobwa mwiza mbona turaharenze kandi koko ku mukobwa mwiza uvuye Rwabuye ugeze munsi ingira ngo yababikira niba atari abamansera uterera kwa nkunda abagenzi mbona aho ku gace gaberamo impanuka tugize gute turakarenza ntajya abantu banze imana yambeshye nayo buryo bwabo ntigibeshye nuko turagenda twikubita imuhororo tugeze imuhororo turaharenga twikubita mu ibandagure twikubita muri zari rwagati turagenda tugera mu rya nyirabyatsi turamanuka irubona aho bakatira amamodoka kuri ntuza kuri kontineri cyangwa se ni kontineri ariko ni nuko ahantu hacururiza amata ngira ngo ni no kuri geti winjira muri zari ndani mu babikira hariya nani winjira ubwo mu babikira winjira nyine muri mu mazu y'ababikira nani y'abantu bakora muri zari y'abagoronome n'intuzane naho bita mu Kirundi inyuma niyo nzira icamo ni kuri geti ariko ndanasuza abantu bakora muri zari twakoranye ndabasuhuje mu izina rya Yesu bo noneho rero turagenda
tumanuka mu migano mana nta kibazo duhuye nacyo ariko tugeze imbere gato masanga rukururana eshatu harimo iki gihe twazitaga na Tracom niba atari Volcano icyo gihe simbyibuka neza bon turangije aya ari Volcano ndakeka niba atari Volcano yari na Tracom hanyuma imodoka za Volcano zari zituri imbere ziradepasa eshatu nazo ubwo twarimo tuvuye kwa muganga irubona twuburutse tugeze aho bita nyagatovu mbo eni nyarutovu tugiye kugera mu ikorosi rimanuka rya mu irubo umuntu uza mu rugarama natwe shofera abageze ate abaradepashije mu kudepasa ntumbaze ngo byagenze gute kumbe wa mugore we yabonye ko imodoka igiye kutugonga ngiye kubona mbona umwana yaramukikiye gutya ahita akurura ikirahuri cy'imodoka gutya aramutupa aramujugunya agwa hano mu ntabire n'uyu munsi iyo ntabire yaguyemo nagenda nkayikwereka ibyo mvuga ntanga n'ibimenyetso aho byabereye byagenze bite icyo gihe njyewe nagiye kumanuma ngo po ngarutse inyuma gato ariko tugeze muri zare mwibandagure umukobwa umwe aravuga ati ariko urabona njyewe nakora impanuka hano muri amvirope mfite invitation ngiye gutumira ko ngiye gukora ubukwe urabona nakora impanuka ntarongowe ngo si ibyo rata ba basaza barabihagurukiyeho ngo si ibyo rata ako kanya akimara kuvuga gutyo nabwiye undi mugabo wari uri hirya yanjye n'abantu wa mugabo uwo mugore ujyanye ni uwawe si ujya guca inyuma wa mugore we ntujya guca inyuma umugabo wawe wowe wa mugabo ntabwo ugiye guca inyuma umugore wawe ubu ntabwo wabwiye umugabo ko ugiye kurangura ibitunguru ubuze ibitunguru wabiranguye babonye ntangiye gusa nk'ubabwira ibintu biyiziho mbwira umukobwa uri inyuma uwo mukobwa n'ubundi wari ufite invitation nibutse irindi jambo namubwiye rya nyuma ndakeka ari ryo rya nyuma namubwiye ntana ariko iyo uvuga gutyo ngo udakoze ubukwe iwanyu ninde wigeze ukora ubukwe si wa mbere wari ugiye kubukora ariko ntunabukoze ni iryo jambo rya nyuma nagize gute naherutse kumubwira biratwashije jagwari saa 12 n'iminota 44 ngira ngo ni 5 gutyo indi minota nyuma sinongeye kureba ku isaha kuko twese tugongwa mbo ako numva byanze ukoze zashiraga nka saa moya ibiradukubise njyewe ngaho nakomeretse n'ahaho nyine inkovu z'ubwa mbere nyerekanye n'ahangaho nyine nakomeretse n'indi nkovu mfite hano mu mugongo ndangije ndabyihorera numva mbaye nk'urwaye igihumure ndebye ku ruhande rwanjye mbona imodoka yuzuye amaraso ntakandagira nkumva mbese nk'uko ukandagira mu mazi yari amaraso gusa nkaya numva umuntu ati yewe nari mpfuye kandi yapfuye kare undi nawe ati yo ruratagaguruka aracitse kandi yapfuye kare reka nkubwire ibyambaye uwo munsi ni imana yonyine yari ihari na satani ni abagabo babiri bari bahanganye ni imana nande na satani rero nagiye kubona mbona haje kumva y'imodoka y'igisirikare irinjira isanga umukobwa n'umukecuru bo ntibari banavuze bapfuye bapfumbase igikapu gutya arafungura uwo mugabo afungura imashini y'igikapu mbona harimo inoti za 5 mbo numva ijwi numvishe ry'umusirikare yavuze ngo koko mupfuye nka mutazizanye buriya iyo nkuru nayo arigenja nibukaga nsubira inyuma nkibaza umuntu nabajwe n'abapfuye ababajwe n'intuza n'inka ariko nacyo amafaranga yarayabonye nyuma yabwo nagiye kubona mbona ambirasi zibaye nyinshi abapolisi babaye benshi abaturage babaye benshi bankuye baravuga ati hari n'umujyi uhumeka ati harimo umuntu umwe ubona ko gihumeka ariko nawe yazizengeye abapolisi baramfata n'abaganga ngeze bahise bitabaza abaganga birubona kwa muganga harimo umuganga umuntu nabashije kumenya numvaga bahamagara bavugaga niba ari Ivona niba ari inda simbyibuka mbo
hanyuma ndangije banshira muri kaburimbo nahise ngwa muri koma gutyo icyo gihe kufi icyo gihe wakigushyira muri kaburimbo ariko manuka ukijya muri koma mita nijya muri koma ibindi ntubimbaze ibyabaye hanze ibyindi bya nyuma yo hanze ibyo nugire gute ntubimbaze nyanibire hehe ati mirase tumujyane butare ngubwo babagize gute banjyanye hehe butare ubwane nibere ibwana ubwo umubiri wanjye wari wibereye hehe ibutare gene namaze guhita hakari nagi rero mu kugenda kwanje nihuse naragiye nagiye kubona mbona umunama y'ikiganza muri icyo gihe wari uri muri koma yes icyo bo bitaga koma munama y'iki ikiganza ndamufata ikiganza arantwara turenga sikariye turazamuka angeza ahantu heza cyane hatabaho heza cyane mba buri kantu kose ari umweru nta cyatsi nta rushishi nta rugero noneho ndangije cyane muri koro ancishane mu nzu gutya muri korodoro ndanagara inzu gye gutya hirya muri korodoro naciye ku ntebe intebe ibengerana imena amaso ariko sinabaje iby'iyo ntebe njyana ahandi hantu twageze nasanze hari abantu bunama bakunamuka abandi bunama bunamuka ndaje ndetse bari abantu bari kunama uko ndababunama bunamuka bari mu bishya barambwira ati bariya bari gusubiza ibyifuzo abantu bari mu isi barimwo bagira gute barimwo basaba ariko nitegereje neza mbona hari abandi bumiwe hari undi muntu hirya nawe yumiwe undi nawe hirya yishicyuya ndangije ndabaza ntese buriya umwe ko afite icyuya cyinshi undi afite yumiwe bite ngiye kubwirwa ndabwirwa ngo uriya ari gutanga ibisubizo ari kuvunika ariko uriya wumiwe ategereje amashimwe y'abashubijwe ntayari kubona ibyo nibyo niboneye gutya anjyana mu yindi paritoma cyangwa se mu yindi hajya dorotwari mu yindi apartment cyangwa se apartment aranjyana mu yindi masanga abana bari kuririmba babonama bakunamuka abandi bari abana site bariya buriya bari gufasha kuririmba abana bose bari kuririmba mu rusengero uyu munsi ati bariya ni abamarayika b'abana bashinzwe kurinda iki abana ati bariya abamarayika rero barakomeye kuko baruta barakomeye kuko bariya abamarayika nibo barinda abana bari no mu nda ababyeyi bake batwite nibo barinda abana bakiri impinja kugira ngo badapfa vuba vuba ati buriya ati buriya nta gitambo kindi cyabaho kereka satani cyangwa se imana ubwayo ishaka kugira gute ishaka gusarura uwo mwana akiri mutoya ibyo ndabimenye nabyo bo ngera ahandi mu bandi bantu bakuze ubwo baragutembereza bo barantembereje ahantu henshi nageze mu bakuze abakuze banyereka ko barimo barimo b'abagabo banyereka ko barimo basengera abagabo ngo satani ntabashimute ngo abice impfu zitunguranye ari nayo mpamvu buriya hari ibintu najya nizera neza uretse imana yonyine sinjya nizera urupfu rwa tewe pasiteri nzahuke oya hari ibintu mba ndaranasobanukirwa neza na n'uyu munsi bikinjya mu mutwe sinda ariko imana irahari yego madamu pasiteri imana irahari byihorere yego mbwirwa ko abo bagabo bashinzwe y'ababyeyi cyangwa se abadamu bubatse barimo basengera abagabo babo abo bamarayika bahita batangira guporoteje abagabo babo ibyo nabyo narabibwiwe mbona ku babyeyi bakuru mbwirwa ko abo babyeyi nabo baba barimo basengera abo babyeyi batwite kugira ngo batazagira ikibazo ngo bagwe ku maseta bagiye kubyara bagwe ibintu nk'ibyo nihuse cyane ubwo hari pasitori umwe twasenganye nabonye nawe mu ijuru ndamuzi neza we sinakwirirwa nshyira aha nagize gutya ndamuzi yaranyoboye cyane ari Karama n'ahandi ariko yaranyoboye uwo muntu twanase yaje kubaho pasitori nyine yari pasiteri hari n'abandi bantu nagiye mbona imirimo yabo imwe n'imwe nuko nk'aba Isaac n'abandi ntazi nuko
rero ariko mu bantu bapfuye ngarutse inyuma twasenganaga twagiraga umukobwa umukobwa yari umuhanuzi nanjye ntinya pe ariko umukobwa mu ijuru naramubuze ngira undi mupasiteri wayoboye ngira ngo mu kinteko yayoboye za mukuru hariya muri mukuru iyo ngibutare nawe ndamubura hari umumama usengera mu kinteko nawe paruwasi ya Save ari ku mudugudu wa kinteko ariko we namubonye mu ijuru da namubonye mu ijuru namubonye mbo n'abandi bamwe nagiye mbona batandukanye abo wabuze ntiwabajije abo rero nibo ngiye kukubwira abo nibo nabajije harimwo umukobwa harimwo abahungu batatu ngira ngo n'abapapa babiri b'abadiyakoni bakaba n'abaririmbyi ngira ngo baragiraga nk'umuri batanu n'umupasitori umwe wa gatandatu ndanye ariko runaka simbavuga amazina runaka bari hehe barambwa ati urashaka kubamenya ko ntababona hano urashaka kubabona ati ake ntangije wa mugabo wanyakiriye afata urufunguzo rumeze nka kontake y'imodoka arakanda gutya icyo nitaga nk'urukuta bihinduka esanseri cyangwa se esikariye kambyite gutyo twaramanutse wenda nk'igihe nakugereho tukicara hariya wenda nk'ubu nibwo twabaye tugeze ikuzimu ubwo rero ngeze ikuzimu mwaramanutse muramanuka cyane haramanutse igihe kinini pe tugeze ikuzimu wa mukobwa namutungukiyeho nsanga yicaye ku gatebe nk'aka ngaka ariko k'umweru ariko nkabona amaboko ari inyuma arambona aranamenya amaze kumenya arambaza ati wowe hano ko ndeba uri mu butembere uje kureba ubwo turimo dupfa hanyuma arambwira ati cyakora agiye ko nziza narayiriye ifi nziza narayiriye umureti mwiza narawuriye ni bwo bwa mbere nari numvise n'umureti cyakoze abagabo beza ndabazi umuremure umugufi inzobe n'igikara n'imibiri yombi bose ndabazi cyakoze njyewe ndi kwishyura ibyo nagize gute ibyo nakoze ndebye nko gutya munsi ya ntebe mbonamo ikintu cy'igishito cy'umuriro cy'igishitsi kirimo cyenga kuri ya ntebe ndebye mu mugongo gutya nsanga wa mukobwa arimo aragenda ashya ab'umukara kandi yari inzobe tsiritsiri ab'umukara harimo ahera kuri ya ntebe agahinda karanyishye ndamubaza wowe wahanuraga ukagira ute ubu niwe wabaye utya tugewe rero ati ngewe ndi umupfapfa imana ahagaze ku bitugu mbwiriza abantu barahinduka ariko ugende usenge imana utayiryarya iyo jambo yambwiye mbwira mbaza wa mupasitoro nawe namubonyeyo wa kabiri ariko hari uwo nabonye mu ijuru hari n'uwo nabonye kuzima ndamubaza pasiteri nawe twabanye umbwira ngo ngende gutya ati burya rero kwari ukugira ngo utazavumbura amabanga yanjye ati mbabajwe n'abana nabyaye umugore atazi batazamenya iyo bajya n'iyo bava ariko amaturo nijye wayaryaga bya cumi nkababwira ko mbifashisha impfubyi n'abapfakazi ntawe nigeze mfasha ibintu nk'ibyo nyine nabwo ibintu byinshi abandi nawe ati twe twararirimbaga ariko byari umuhango ntabwize ukuri ake hari hameze hate ikuzimu mbo ni ahantu h'umwijima hasa nabi uretse kubona umuriro w'umutuku uriyo gusa ariko nta kintu kizima kiriyo wapi turongera turazamuka umugabo arongera kuzamura mbo banyeretse ahantu ho kuryama icyo nakita nk'igitanda ariko kimeze neza gishashe gihumura ariko hari ibintu bibiri nibajije nimba ari igitanda cy'ibiti nimba ari igitanda cy'umwuka wera nimba ari igitanda nayobeye icyo kintu icyo ari cyo ariko harahumuraga pe aho hantu wahansubiza yabangiriye neza ariko wenda ubungubu imana sinzi niba nagirwa favori zo kugerayo ntabwo mbizi kuko ducumura umunsi ku wundi
Pawulo yaravuze neza ngo n'intungane igwira icumuye karindwi. Nanjye rero ndi umunyabyaha, Imana izampa faveri yo kugerayo gusa. Noneho icyo nakita nka mu gitondo, umugabo aragaruka arambwa ati ngo nige guhura na Yesu. Ubigena agendanye nawe ntabwo ari wowe Yesu? Arambwa ati oya, njyewe nderi. Ni wowe Eliya? Njyewe. Siko nanzi ko ari wowe Yesu? Ati oya. Ati uribuka intebe waciyeho muri koridoro ibengerana ikakomera, amaze ukambaza ngo iriya ntebe ni iki nkakuyorera? Ati aha niho Yesu yicara. Ni intebe ya Yesu kuko Yesu nasanze ahari. Arambwira ngo njye gusubira hehe? Mu mubiri mwiza. Ndavuga nti ndakwingize ntabwo ushaka kuhasubira. Cyakoze arambwira, arambwira ati hitamo ibintu bibiri, ndashaka kusubira mu isi cyangwa se wigumire hano. Ntiwambara se nkaguma hano? Ati hoya. Ati wowe genda utunganye bitatunganye. Genda arakoze imirimo myinshi ihubwo. Nsanga nagiye kuvomera umuntu mvuga ko namuvomeye, nagiye gufurira umuntu mvuga ko namufuriye, nsanga sinigeze nkora umurimo n'umwe. Bibiliya ukuntu itubwira ngo iki? Iratubwira ngo akaboko k'iburyo ntikatanga ak'ibumoso kakabimenya. Abantu rero bazi ko bakora ibyiza ngo bari gufasha abantu ngo bari kugira gute, ariko iyo agiye ku ruhande akavuga ngo runaka irapantaro yambaye n'igihe wayimuhaye, runaka kiriya gitanda aryamyeho n'igihe wakimuhaye, ntibwire ko arimo akorera umugisha. Wapi byararangiye nta mugisha ategereje? Igihe nahereye nsenga nasenze nakoze imirimo itatu, ndabwirwa ngo nshigaje imirimo 27, ni ukuvuga ngo ujya mu ijoro ariko utegereje koze imirimo 30. Wari wakoze itatu? Wari warakoze itatu? Itatu yonyine ariyo yanditswe. Ariyo yanditswe. Narakoze myinshi nyinshi ariko nkagenda nigamba. Noneho ndangije arambwa ati nsaba icyo ushaka, nanjye ndakwinginze, ndashaka kuboneka nzu nzambara umunsi nagarutse hano. Ati icyo ni icya mbere. Icya kabiri? Icya kabiri ndashaka kuguhobera. Umpobeye ntabwo asubira mu isi, nkwemere kugukora mu ntoki. Icya gatatu ndashaka unyereka urupfu. Arashaka urupfu? Ati afata nawe ka kantu kameze nka konake, dusubira ikuzimu. Ariko uko namanukanye na Eliya bitandukanye n'uko namanukanye nande na Yesu. Eliya byaratinze ariko Yesu byabaye nk'ako kanya, ni nko kuva ahugera. Nuko sanga urupfu ruraryamye mu kintu kimeze nk'umuvure munini ariko kibengerana. Sanga amahembe arenga cumi n'abiri ashamikiranye ariko nsanga akaboko kamwe gafite ishoka, akandi kariho inzara ndende ndende. Ndabaza ntese ko ruryamye hariya kibura kuko nari ngiye kuza hano narushinjirije. Bivuze ngo noneho n'urupfu nawe urarutegeka? Ati cyane rwose. Ati kuko njya ndwambura abantu benshi. Twabatwaye Imana ikabambura. Ati ikindi, ati abaruzi, ati hari igihe abantu abaruzi batongera abantu bakabatongeraho imyuka mibi ibateza impanuka mu mihanda. Ati icyo gihe iyo turebye abo bantu tukabona isaha yabo ntiragera, ati duhita tugira gute? Ya mpanuka tuyiburizamo. Ati kumva abantu bakomeretse ariko bakazatinda bakagira gute? Bakabaho. Nuko ndarubaza ndongera mbaza Imana nti none se ubu naruterwa bigashoboka? Nti nabo washobora. Ubu kari akaboko gafashe soka sinakegura? Ati oya, tugenda uterure rero. Nari umusore utambona gutya, utambona gutya iminsi mibi ya inzara imereye nabi. Iyi ni inzara, iyi ni inzara y'imyaka myinshi. Iyi ni inzara ntabwo ndarya ngo mpage. Iyi ni inzara kandi urabona ko nandimo. Naho amaso biragaragara ko iyi ndimo sinjya mbeshya Abanyarwanda. Hanyuma ndagaganyuza biranga. Bimaze kwanga rero ndatuza. Ati urupfu rwitegereje ndarureba nti none se ziriya nzara? Ati ziriya nzara rero ntirashaka icyo bisobanuye. Ati iyo nubona umuntu arimo gusamba ruba rumwe rwafashe umutima ugenda unyerera kuko kubera amaraso. Ati noneho rwo rugatema umutsi ugemura amaraso kuki? Ku bwonko no ku mutima.
byarangira wa ya marasi yahagaze wa mutima ubura ikiwunyereza rugateruka nda wa mutima rugashinga mu nzara umunaka waciye iki isheme naje nibaza ibintu byinshi hanyuma ankora mu ntoki mufata igishura atarakana utwo twibeye bajya kunyereka ahantu muri garderobe y'imyenda y'amakanzu ndagenda ndacagura umwenda ikanzu negeze nk'inkwira indi ngeze mu ntinkwire indi ngeze mu ndebye hirya ku ruhande mbona mutundi tukanzu mfata agakanzu kariko nyine nkandakambara nkambaye kugira ngo bakadoze bampinyeho ati kamanika aho ngaho ndakamanika ati uzagara kugasanga hano ati wowe buriya namwe bavuga ngo abantu bara ngabantu barasambana bakakora ibyaha cyangwa bakanyuzaga bagakora ibyaha ngo barangize ngo Imana ikabaca ntabwo Imana ijye guca iyo usabye Imana imbabazi ntabwo Imana iguca kandi Imana ikubwiye ngo nzakugirira neza uko byagenda kose ikugirira neza rero nararyamye nagiye kubona mbona ngo umuntu wari uri kwa muganga nyine yarandaho kwa muganga baramubwira ngo rero ngo turabona birangiye ati tugiye kumujyana hehe muri Maroke aba ariko bavuga ko bajya kukujyana muri Maroke wowe ni wabimbwiye wari uri kwa muganga neneho ngo haza dogiteri umwe arangije gukora bene hano oya wa muntu ni mumugarure uwo muntu ni muzima araza kuzanzamuka ko yapfuye dogita ako kanya bagiye kumva mba ngo nditsamuye banyeretse ngo nisubira mu mubiri ndebye umubiri wanjye aho uri mbona ni uruntu rw'urubwa rwapfire ku gasozi cyangwa ikintu cy'igifuka cy'imyanda ntazi icyo ari cyo iki kibiri iki uzirata azirate Kristo ntazirate uyu mubiri yaba abyibushye yaba ari munini yaba angana iki ariko ntazirate iki uyu mubiri uyu maze gushyira mu mwuka iki ni pochette yoho ntabwo babizi umukire umwe yarapfuye umukire apfuye yitwa Bihira ni umukire wahari iwacu afite n'amakampani atwara abagenzi reka ngaruka inyuma gatoya mbere y'uko apfa nari ndi Save kuko yaratuye Butare yarafite agahiri gisi kumwerura yesu agiye gupakira ibishyimbo i Save ajyanye imifuka ipakira ibishyimbo ari kuwa gatatu niba atari ku cyumweru imvura yari yaguye imvura iranyerera inyereye nyereye ariko ibyakoze ni ukuri imodoka iranyerera afata ya mifuka yisasa hasi imodoka bayicishaho n'ibishyimbo nyine imifuka bagiye gupakira yiki yego ibishyimbo bitarajyamo noneho barimo basasa imifuka hari umugabo hari umusaza wari uhari yari yacitse ipantaro yari yacitse hose ari binyoteri uwo musaza aritsamura yitsamuye undi mugenzi we w'umukene ahari aturakire undi arahindukira gutya tiririre hanyuma nabanesha naragushubije ibyo biratinda rumva uyamubwiye ibigaragara sibyo yego uyamubwiye ibigaragara Bihira rero Bihira mu buzima busanzwe ni umupapa mwiza Bihira buracyariho yarapfuye yari umupapa mwiza yari umupapa ushobora kugenda ushonje akaguhe ibihumbi 10 by'ubuntu Bihira yari wa muntu wajyaga kuganyira ko nta mituweli ufite akayiguha Bihira yari umuntu ugwa neza mu buzima busanzwe yego noneho ahantu naje kubonera isomo ryo kugwa neza Bihira yaje gupfa yaje kwitaba Imana Bihira yitabye Imana Bihira ndebyo abantu bagiye kumushingura ndebe isanduku bagiye kumushinguramo isanduku bagiye kumushinguramo ni ibintu bakoresheje ku rupfu rwa Bihira wayampa namara imyaka 15 ntahinga nta kindi kintu nkora yari amafaranga cyakoza da nahari inyama nziza umunsi twanyweye fanta Bihira yarapfuye ndabamara narababaye cyane Bihira nigeze kurwarira ahantu imbere ya ntuza ya iriya hoteli yitwa Kiyovu niba ari Kiyovu hoteli bisira hoteli Kiyovu haruguru gucya stade banjyana kwa muganga hano bita nyine hano bita kuri polisi Ngoma
aramvuza ntanga 2020 nagiraga mituweli. Niyo mpamvu mvuga ngo umusaza ni umusaza mwiza pe ndizera ko n'izuru yari tashye. Wenda idini yasengeragamo niryo ntazi ariko yari umusaza mwiza mwiza cyane mu buzima busanzwe. Hanyuma isomo nakuyemo n'iki urupfu rwabihira n'umwana yararize banza ninde y'umunda yararize bihira yarapfuye barabitangaza babitangaje ko yapfuye ntanibagirwa ko bihira yapfuye hashize hafi amezi nk'atanu tugiye kumva ngo ni ugushyingura bihira ese natugira bihira babihira bangahe subira se ntabwo uzi ko yapfuye hashize iminsi ari muri morogo ibura iyo ngiyo ujye wavuga ko birapfuye niwe wajya kumushyingura ati numva ndumiwe ndebye isanduku ndebye imodoka agenze muri iyo sanduku batwaye mu isanduku ntanesha genda bihira upfuye neza yego ntabwo ari bugaruke ariko imana ngewe ku giti cyanjye namusabiye ijuru kuko bitari rimwe bitari kabiri yangaburuye ndarya nuko hanyuma nahise nzanzamuka rero nsubi inyuma gatoya nahise nzanzamuka baravuga ati umuntu aracyari muzima nzanzamuka niririmbira ngo ntiyabizera bazajya kuba ugikanguka ukiva muri moroge nuko rero nkikanguka nkiva muri moroge nakangutse ndirimba ngo ntiyabizera bazajya kuba nuko cyakoze nahasanze abanyamakuru bashaka kumbaza ibyo nsa nkaho ibyo nari mbonye imana yari yambwiye ngo ibintu nkubwiye ntuzabivuge keretse 2020 ubundi ni nayo mpamvu mwabonye natangiye gutambuka mu iki mu itangazamakuru ni ibintu bya 2013 mbwirwa ko nzabivuga ryare 2020 niyo mpamvu rero urugendo rwawe ubuhamya urugendo rwanjye nguko uko narutangiye mu by'agakiza cyangwa se nguko nari nkomereje mu by'agakiza nkajya kubwiriza abantu bakambaza atari kuriya mpanuka ntiyabyiriya mpanuka nta byishimyiziho ariko nabo bakabibona ko hari ibyishimba kinze nsa nkaho nahawe kondisiyo n'imana nuko hari ikintu wavugagaho wagarukagaho ati urupfu rwa Pastor Theogene ndarukemanga hari byinshi cyane nshobora kuba ntaruvugaho nk'umuntu wabaye ikuzimu nk'umuntu wageze ikuzimu wabonye imikoro y'abadayimoni wabonye urupfu nicyo bivugaho mbo reka ngaruke ku muntu ku mugabo wavuze ko ngo yanyweye amaraso ya Theogene yari mu badayimoni hari ibintu nashobora kwemera jyewe na rimwe niba ujya ngo ndakubeshya uyu mugabo nuna bishaka uzampuze nawe mu 2021 nabaga i Burundi naje gutwarwa n'abadayimoni icyo ni kimwe nari ndagiye inka z'umugabo bita Koti yaje gupfa atewe grenade afite umwana w'umukobwa bita Sandrina n'ubu uwo mwana aracyariho w'umukobwa akagira n'undi witwa Nzungu w'umuhungu urumva Koti yasize mama wabo yitwaga Kabahizi amagina ntwara cyangwa se abadayimoni bantwara bantwaye ari saa sita z'ijoro mvuye icyo twitaga kwibisha ndacyura inka imbere yanjye hari umuntu w'umukobwa ariko uwo mukobwa yari afite amaso yerurutse cyane uwo mukobwa twahoranye kwa Kotaho yari afite amaso yerurutse cyane yamfashije kuragira ku manywa nari ninjoro tujyana kuragira abajya kuntwara barantwaye ahantu hari mu muhanda rwagati numva harimo iki harimo ibintu by'ibiti ndi kugenda nkandagira ariko mvuze ngo Yezu we icyo gihe nari umugaturike mvuze ngo Yezu we wa mukobwa nahise ngira gute nahise mubura icyo ni kimwe ni ukuvuga ngo ni umuntu uba warapfuye yego yamara gupfa akongera akazuka akaba yazukira mu muntu runaka mbese akaza afite ifoto ishusho y'umuntu runaka uzi ariko iyo ugenzuye abo bantu hari ibintu bibiri nshobora kubamenyeraho uwo muntu uzampuze nawe ndebe koko yari ari muri abo badayimoni byanze bikunze imbaraga z'imana ngira
nahuye nawe namenya koko yakoranye n'abadayimoni nta abantu bajya bagikuzimu se bakavayo ari bazima bakagaruka mu muryango mu ni societe bagatanga uhamya nk'uko nawe ubutanzu uyu munsi bakaba barakoreshejwe na satani ambo icyo nendaga kukubwira ikuzimu bajya mu buryo bubiri ngewe namanuwe ngiye kureba abo twakoranye umurimo w'Imana nari umuntu mfite ubudahangarwa mpabwa n'iki n'Imana byose kimwe nanese niba bibiri tubwira ngo Yesu yatsinze abadayimoni atsinda Satani amusanga ikuzima mwambura n'ifunguzo akingurira bera urumva aho yari yarazifungiranye kuki abo badayimoni batazanye na Yesu noneho ngo bazi noneho bigaraganze ahubwo ngende umuntu mukuru z'ubwenge ndi umuntu ushobora gusesengura ikintu nk'ikindi nkakireba nimba koko yarananywe amaraso ya pastoro hari ubundi buryo yanyweyemo ntabwo yari umudayimoni aya ahubwo nakomeza tubwire n'ibindi ku ruhande rumwe hari ubuhamya bwabaye mu minsi ishize bwabaye trend mu gihugu cy'u Rwanda bwo witwa Lisa avuga uburyo yagiye kuzimu avuga uburyo kiyahinduka gurushishi avuga uburyo kiyabaye ibintu koko bigiye bitandukanye biri mu mugambi wa Satani ku ruhande rumwe kuki utemera kubwo buhamya baba ufite ishingiro cyangwa hari ubwo kure bo ararise arise sinigeze mpura nawe ngo tuganire ngira ngo bahajya ngo basigaye aba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aba mu Rwanda aba mu Rwanda aho kandi cyane nabazaga arise sindahura nawe ngo tuganire arise ndamutse mpuye nawe cyangwa n'uyu mugabo uri kuvuga ngo yanywe amaraso ya pasteur ndamutse mpuye nabo hari ibintu bitatu nabibariza cyangwa se uyu mugabo bavuga ngo yanywe amaraso yandi ya pasteur Theogene abaye koko yarayanyweye hari nk'ibimenyetso bibiri cyangwa bitatu namubonaho nkahita mvivura imbere ya kamera nkavuga ati koko uyu muntu yakoranye nabo ntabwo nabivuga uzagira amatsiko ari we wese azampuze nawe ibyo bitatu nzabivugira kuri kamera ariko kumbwira ngo banyweye amaraso birashoboka ariko bitavuze ko atunga Imana njya mbabwira ngo si akuyago nigwe n'ijambo zanigwa niwe ndibwiye pasiteri ntumbaze ngo niwe ndebe wamugambaniye ariko pasiteri yaragambaniwe baramwica nta bindi nshaka nta yindi komite nshaka kuvugaho yego afite akandi kagambane byo kumwangira iriya mpanuka na n'ubu njyewe sindabyumva cyakoza nimba baramugambane bakamutangaho igitambo bibuke ko genda umuhanuzi wuzuye yapfiriye umwaka urenda gushira ndacyabisengera sindabona ihishurirwa ry'ukuntu pasiteri urupfu rwe sindarubona na n'uyu munsi sindarubona ariko umunsi nabonye ko ku buryo pasiteri yapfuyemo mwampa ikiganiro nzaprodinga nkoresheje telefone yanjye nzabivuga nibashaka nzapfe icyo cyo bizere maze amezi atandatu maze amezi atatu nsengera urupfu rwa Theogene ndi kubaza Imana mana Theogene neza yagiriye abantu akagira abantu baba mu mihanda Theogene ubwanjye nagiye kumureba uyu munsi ku rusengero buretse Theogene mbere yuko ajya Uganda cyangwa se mbere numvise ngo yakoze impanuka agiye Uganda Theogene mbere yuko ahura na biriya bibazo deja mbere yuko avunika nicyo nshaka kuvugaho Theogene nagiye kumubwira ati Theogene ngewe isirandambiye aho bigeze ndashaka kwipfira Theogene nawe nyakubahwa pasteur ngewe ndabona nakwipfira nkigendera Theogene yampaye 1,205 arambwira ngo gendurye ikigaragara ushaka kwiyahura ariko niba ari nzara kwishe gendurye burakimana gushakira igiki igitambo Theogene icyizere yampaye narakibonye Theogene twamusabiye umugisha turi abantu benshi batandukanye ntabwo Theogene urupfu rwa Theogene na n'uyu munsi njye watunga Imana nzarinda njye watunga Imana Felicien mvuka ibutare mu karere ka Gisagara mu cyahoze ari komine mugusa nzarinda mpfa nemera neza urupfu rwa Theogene na n'uyu munsi
cyakoza uwiteka imana yaduhisha iki ibanga yaduhisha iki ibanga koko nimba ari igitambo bamutambyeho nzabimenya nzaza kuri kamera mbivuga wagitambye uwari mu badaimoni yaje kuvuga oya akubiriya nibiki ariko urareba ukabona ubwenge mfite n'imyaka mfite umuntu ashobora kuza akavuga ikintu nkahita nyifata okay reka nemere ko yanyweye maraso muzampuze nawe ndebe koko ko yanyweye iki ayo maraso nakubwiye ngo hari ibintu bingahe bitatu nzamumenyeraho Frese ubuhamya bwawe ibyo bintu kimara kuba nubuhe butumwa wahawe kubwira abantu na tunasoza ni iki bakwiye kubyigiraho bakwiye kubimenyeraho wenda dusoza n'ikiganiro murakoze mba icya mbere nabwiye ngo mbwire abantu bajye bihana bajye biyeza inshuro 30 ku munsi bihane inshuro 6 ku munsi urumva ikindi bagira umutima ubabarira baba barundi baba bakongomani baba abantu bose bumva rimwe rw'ikinyarwanda bagira umutima ugira gute ubabarira kandi bagire kwizera kw'Imana ariyo ibarinze yes nsoza rero nsoza nabwira abantu bakuri iki kiganiro bareke dufatanye dusenge amasengesho imisi itatu dusengere ibihe tugiye kugiramo ejo bundi mu kwezi kwa karindwi kwa munani kwa cyenda dushobora kuzagusha imvura nyinshi kuko ndakeka tugiye kuzagira ibihe nk'ibya kera kera imvura yatangiraga kugwa abantu bagasekera mu kwa munani mu kwa karindwi abantu bagasekera ndakeka tugiye kugira ibihe nk'ibya kera tugahinga tukeza ndumva abanyarwanda baza tugafatanya tugasengera igihugu cyacu tugasengera abanyarwanda n'abanyarwandakazi baba baba mu gihugu rwagati n'ababa hanze y'igihugu tugafatanya tugasengera igihugu cyacu kikazagira uburumbuke tugahe kuko murabona ko dufite inzara reka sinzi niba mutabibona ibintu ntabwo biri kwera oya ntabwo biri kwera dufite inzara nyinshi uhereye no kuri gihe urabona ko inzara nashize rwose ndizera hanyuma nsoza ndakekanye ari nemeranye ngiye gutanga iri kuri WhatsApp ngira nemere ebyiri bampamagaraho imwe yahagaze kuri WhatsApp teka imana nizabi nibizi nemero zanjye ni 0781 192 81 na 0781 908 569 58 nsubiramwo indi iyo yindi ya mbere ni 0781 192 81 ku bantu bambuze kuri nomero herwa na 58 nahuye n'ikibazo cyo kumfungira WhatsApp yanjye mwihangane mujye mumbona kuri iyo ngiyo inshuti zanjye ziba i Burayi inshuti zanjye ziba mu Burundi inshuti zanjye ziba muri Canada inshuti zanjye ziba muri Norvège inshuti zanjye ziba muri Aziya Australia n'ahandi n'umugabane w'u Burayi muri rusange rwose iyo niyo nimero yanjye n'umuntu washaka ko n'umuntu washaka yuko mufasha mu gusenga yampamagara kuri izo nomero zombi ko ari ebyiri ntanze rwose karibu no gusenga turahari tuzabafasha